et partout je suis malade, complètement malade. Et si ce soir on dansait le dernier slow, Jolene, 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 Jolene. Toi qui t'as pas oublié que je suis triste, oublié sous mes mots. Dans les yeux et la main dans la main. Mon cœur te dit je t'aime, il ne sait dire que ça. turabasuhuje mwese mudukurikiye tubifuje kugira ibihe byiza ahantu hose muri mukomeje kurikirana ibiganiro TV1 ibategurira. Uyu ni umwanya rero w'ikiganiro Rukana TV1, ikiganiro menyere ko kibagezaho indirimbo zituje, amateka y'abazicuranze ndetse n'uburyo bamwe na bamwe bagiye barangiza ubuzima bwabo. Uyu mwanya rero tugiye kubagezaho injyana itandukanye ho gato isa nkaho ibyinitsemo gake y'umuhanzi uzwi cyane wakunzwe cyane bakomeje kuvugaho ibintu nk'ibi ngibi. Twaramukundaga cyane, yagiraga muzika nziza yatumye twigira icyizere turushaho kumenya kurwanira uburenganzira bwacu. Yaririmbaga nkumva namukurikira, mbega ibyiza bye keretse Imana yonyine nizi ibyiza yasize akoze. Mbega Afrika yose iramukunda kuko yakoze ibitangaza ndetse n'isi yose. Muzika kuri jye ni muzika irushaho ikagenda ikongera ikaba muzika, kuri jye akomeza ikitwa muzika, mbega ni muzika. Every day and every night we'll be together with the roof right over our heads. We'll share the shelter of my single bed. We'll share the same room, yeah. But just provide a bread. Is this love? Is this love? Is this love? Is this love that I'm feeling? Is this love? Is this love? Is this love? Is this love that I'm feeling? I wanna know now. I've got to know now. I'm willing and able, so I throw my cards on your table. I wanna love you, I wanna love and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together with the roof right over our heads. We'll share the shelter, yeah. Oh yeah, of my single bed. We'll share the same room, yeah. Oh, just provide the bread. Is this love? Is this love? Is this love? Is this love that I'm feeling? Is this love? Is this love? Is this love? Is this love that I'm feeling? Oh, oh yes I know, yes I know, yes I know now. Oh yes I know, yes I know, yes I know now. I'm willing and able, so I throw my cards on your table. See, I wanna love you, I wanna love and treat you right.
uwo ni nde rero? Uwo ni umwami wa rege, bakunze kwita umwami wa rege cyane kubera nyine ibigwi bye bagiye bamuvugaho ndetse n'uburyo yatangiranye muzika ya rege. Ni Bob Marley. Robert Nesta Marley rero ariwe Bob Marley yavutse tariki 6 z'ukwezi kwa kabiri mu 1945. Avukira mu bitaro byitwa Saint Anne, mutagatifu Anna, aho bita muri 9 Miles muri Jamaica. Aho rero akaba ariho Bob Marley yavukiye. Avuka rero ari umwana usanzwe nk'abandi, ariko ari umwana w'ikivange, avuka ku muzungu n'umwirabura. Uwo muzungu rero papa we yari umuzungu umukapiteni w'umusirikare wakoraga mu misozi yo muri Jamaica, ashinzwe kurinda ingabo z'abasirikare b'abazungu ndetse n'abandi twavuze ko ari apagasi b'abirabura bakoraga muri iyo misozi. Akaba yitwaga Cedella Malcolm. Abyana rero na Norvel Marley, mama nyine wa Bob Marley, akaba yari umuturage usanzwe wo muri Jamaica. Babyana rero Bob Marley. Bob Marley avuka ari umumetisi nk'uko benshi babivuga, ariko avukira mu gihugu gifite ibibazo byinshi cyane bikomeye by'ubukene, inzara n'ibindi byinshi cyane, ku buryo mu myaka 5 gusa Bob Marley na mama we bashoboye kwimuka ahantu yari yaravukiye aho ngaho, ajyaho bita Kingston, aho yari yizeye ko umwana bashaka kubaho neza bakagira ubuzima bwiza, ariko siko byagenze, ko naho ubuzima ntabwo bwari bworoshye. Gusa icyabafashije nuko bahasanze umuryango witaga Livingston. Little darling,
uwo muryango rero Livingstone ari umuryango ukomeye cyane uzwi muri icyo gihugu ariko unubashywe noneho famiye ya Bob Marley irushaho kujyana umubano mwiza n'uwo muryango ndetse Bob Marley aza no gukundana no kujyana kuba inshuti y'umwe mu bahungu be bitwaga Bani rero yabaye inshuti ya Bob Marley biratinda noneho batangira gukorana muzika ikomeye koko abantu bose batangira kuyikunda ku buryo none batangiye kuragirwa yanzara bwa bukene bwaho ngaho bari batuye Kingston bahimba izo ndirimbo zabo baririmba indirimbo nyinshi ariko ari indirimbo zizwi mu gace kabo gusa muri umujyi wabo indirimbo zabo rero batangira kujya bagaragaza ibyo batekereza mu mitima yabo bagaragaza akababaro n'agahinda n'ibibazo bafite by'ubuzima bya Afurika ubuzima bwari buhari aho ngaho intambara ubukene n'inzara byose noneho batangira kujya babishyira muri wa muzika noneho bituma ubwigunge bugabanuka aho ngaho bari batuye Kingston. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, This is my message to you. singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Saying, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true, saying, This is my message to you. meaning don't worry about a thing, worry about a thing, oh, Every little thing gonna be alright. don't worry, singing, don't worry about a thing, I won't worry, 'cause Every little thing gonna be alright. Gonna be alright. meaning don't worry about a thing, worry about a thing, oh, Every little thing gonna be alright. don't worry, singing, don't worry about a thing, I won't worry, 'cause Every little thing gonna be alright. Gonna be alright. meaning don't worry about a thing, Every little thing gonna be alright. indirimbo zabo zarimo ibintu bimeze nk'ibisigo ubutumwa buvuye ku mutima ubuhamya ndetse n'ubuhanuzi bw'igihe kirekire muzika ye yamufashije kumva ko ikiremwa muntu cyose ari umuvandimwe we waba umwirabura waba umuzungu waba umuhondo umutuku cyangwa se iki kuri we witwaga umuvandimwe wa Bob Marley mbega wari nk'umuntu muvukana mu ndimwe. Ako gace rero niko yavanyemo inganzo y'ubuhanzi areba abaturanyi ko bitwara areba ibiganiro bagirana uko abantu bagenda umugoroba w'urubyiruko ibiganiro baganira mbega ibyo byose byatumaga Bob Marley agira
icyo twakwita inspiration cyangwa se inganzo umwimerere w'ikintu ashaka kuririmba, byose byagendaga biza muri iyo ndirimbo mu uko guhanga kwiwe. Iyi ni inzu papa wa Bob Marley yabagamo, niwe wamenyaniye na mama we Cedra Marley. Gusa nk'uko uwo musaza Chinamani wari umuturanyi wa se wari kapiteni Marley, ntabwo azi niba Bob Marley yashoboye kumenya se nyuma, kuko ngo yari umwongereza w'umuzungu wakoraga mu misozi akurikirana imirimo y'abasirikare ba kera, harimo n'abapagasi b'abasivile bo muri Jamaica. Ngo yari umugabo mwiza cyane, abaturage ngo baramukundaga. Uwo ni se wa Bob Marley, Malcolm Cedra. Iyi ni inzu Bob Marley yabagamo. Nk'uko inshuti ya Bob ivuga Stiko, iravuga ko ariho yavukiye, ngo igihe kirekire ngo akaba yarahabaye hafi imyaka 16-17 mbere yuko ajya Kingston. Bob Marley ngo afite ubuzima bwihariye ugereranije n'ubw'abandi bahanzi. Wiberaga mu cyaro, aryama mu gatanda gato, akwirwaho wenyine. Ntiwamubaza imiterere y'ibihe ngo ni amanywa nijoro, ngo ni ibiki, ngo hasa nabi cyangwa se hari izuba. Ibyo bikaba byaramutandukanyaga cyane n'abandi bahanzi bari bari aho ngaho. Bamwe mu nshuti ze bemeza ko ngo ibyiza yakoze ngo ntabwo bazi uburyo babisobanura, ukeretse Imana yonyine, ngo ari yonyine ije ikasobanura ibyo yakoze. Ngo kuko ngo Imana yemeraga Imana, ngo Imana ngo umugisha urukundo Bob Marley yagiraga. Trenton ni undi mujyi yatuyemo, abaturage babo baramwemeraga cyane, ngo yari umuntu uri special. Bemeza ko muri ako gace yahavanye inganzo, uko uburyo no kuba yarageze mu mahanga menshi, ngo kuri bo ngo ntakitangaza kirimo, ko ngo yarabishoboye. Yafashije urubyiruko gutera imbere, yatanze urugero rwiza ku bajene bari batuye muri ako gace ka Kingston. Hari urubyiruko rwari rufite udutsiko tw'inkozi z'ibibi, bose barahindutse batangira kugira ubuzima bwiza kubera imyigishirize ya Bob Marley, indirimbo z'ubutumwa bw'abagabo burimo ko kugira ngo basubirane umwimerere wabo, bareke kwiheba, ahubwo baharanire kuba abagabo. Nyuma Trenton yagiye gutura aho bita Barberry, aho yabaga ari kumwe cyane n'inshuti ze zarimo Jody Mowat na Bunny, ko babwiye bakundaga ku kiyaga bakajya koga, barangiza koga ngo bagateka, barangiza guteka bagafata agatabi, mbega barimo baraganira. Abari bahatuye ngo ibyo bintu baracyabyibuka cyane, ngo uburyo Bob Marley nabo bashuti be buri gitondo babaga bari kuri icyo kiyaga bagiye koga, ngo bagatekera aho ngaho nyine, bagacana umuriro bagateka, barangiza ngo bakanywa agatabi.
Marley, umuhungu wa Bob Marley, ngo papa we yashyiraga imbaraga cyane muri muzika no mu buzima bw'urugo rwe, ngo yaberetse inzira y'ubuzima. Bamaze kubona ubushobozi bwo kwigura ibikoresho bya muzika, ngo bahise bajya gukorera muri studio ya se, mbega ngo barushijeho kwitunganya, barushaho kugubwa neza bari muri studio ya papa wabo. Hagati aho ngaho Bob Marley yifuzaga cyane gukora neza muzika ye igatunganywa mu byuma bikomeye, noneho n'amahanga akajya azumva. Yifuza rero kuzishyira kuri iyo bita disque cyangwa se nyirango ubwo wenda twabita album. Ku myaka 16 gusa Bob Marley yashoboye kugera ku nzozi ze, asohora album ye ya mbere yise Judge Not. Hagati aho ahagarika umwuga w'ubusuderi kuko nibwo yari yaraboneye amahugurwa, nibwo yari yarize, atangira kurikirana muzika cyane. Bob Marley n'inshuti ze Bunny hamwe n'abandi ngo bise hamwe na Peter Tosh bakora groupe bise The Wailers. Iyo groupe bakaba yise gutyo kubera ko ngo bavutse ngo barira. Indirimbo yabo ya mbere bise Summer Down iba iya mbere muri Jamaica. Intero zabo za muzika za mbere zari zishingiye kuri ska, muzika izwi cyane mu gihugu cya Jamaica.
noneho ya groupe bise The Wailers baza gukora rero uburyo bwo guhimba injyana yabo, bafata uburyo butuje bubyinitse butuje ariko noneho busa nk'ubutumvikana, noneho urwo ruvange rw'ayo majwi n'ingoma yabo biza kubyara icyo bita reggae, nuko reggae ivuga ityo. C'est de la Buka umubyeyi wa Bob Marley, Bob yafunguriye abantu benshi amajwi ngo amutekerezaho cyane. Mbega muzika ya Bob yakoraga ngo yari nk'umuka wera, unashobora kubona ukoraho cyangwa se ngo wawufataho, gusa ngo ashobora kuwumva mu ndiba y'umutima wawe. Ngo kuri we umuhungu we ngo aracyariho, ngo acyari kumwe nawe, ngo yumva buri gihe ngo bari kumwe. Mu 1966 ya groupe ya Bob Marley bise The Wailers batangira kugenda noneho bakura mu byo bita Rastafarisme, bagenda bakura ndetse n'imisatsi yabo ubundi bari usatsi bugufi, bagenda baburika ibisage birakura ibyo twita mbega madredi, aragenda akura aba maremare, noneho baba barasta bujuje ibyangombwa. Muzika yabo rero yarushaho komeza kumvikana, irushaho komeza gukundwa n'abantu benshi, abaturage bose bari batuye ngaho, ariko bari mu bukene cyane bukomeye kuko n'amazu yabo bari mazu bita ngo tugeto, twari tugeto, twakwita ko twavuga ko ari nk'utudugudu duto ariko twubatse nabi, twuzuye mu bukene, tuzuyemo inzara, mbega biberaga mu tugeto. Ariko muri utwo tugeto twabo bakagira amahoro adasanzwe, amahoro arimo muzika, arimo ibyishimo, arimo kwibagirwaho gato, gusa nuko nyine bagira gutyo bakavanga bakanywa kagatabi kugira ngo bagire morale, kuko kenshi banywaga iryo tabi kugira ngo barusheho kugarura ibitekerezo, barusheho kuva ko bashobora gutekereza neza, kugira ngo bashobore kubona uburyo bashobora guhimba indirimbo zabo. Nk'uko rero babwiye, ubwo baje gukomeza guhimba mu ndirimbo zabo, zaje gukangurira abaturage b'i Babyloni ahanyine muri Jamaica ngo bave mu byo barimo, ahubwo bagende mu gihugu cy'isezerano, igihugu itagatifu aricyo Ethiopia, kugira ngo basubizwe bave mu bibazo n'ubwo buzima barimo, noneho bajye mu gihugu cya Ethiopia. Now I know the time has come.
1936 Jamaica yaje kwakira uwitwa Haile Selassie, yari umusirikare ukomeye, bamufata nkaho ari Yesu uzutse, nkuko yari yarabisezeranije intumwa ze ko azapfa akazuka akaza kubana nabe. Buba rero ubuhanuzi busohoye bwa Marcus Garvey wowe wigeze kubivugaho ko hazaza umwami w'umwirabura. Ubwo buhanuzi bukaba ngo busohoreye mu maso y'abaturage ba Jamaica. Bob Ray kimwe n'abandi basagira ngendo be bo muri Jamaica yemeraga ko ari Kristo wazutse. Nyuma ya Haile Selassie abarasta bose batangiye gucikamo ibice, bavuga ko Kristo yazutse ariko azuka ku rindi zina. Bob we akemeza ko ari Yesu wazutse. Umuhungu wa Bob Marley, Ziggy Marley, ati data ari nka mwarimu, buriya abana biga bareba, ariko cyane cyane urugero bakora ku babyeyi be. Twigiye cyane kuri data n'abamukikije. Very easily by what they see and especially by what their parents do, you know. So we learn a lot from our father just by looking at him and what was going on around him. He set a good example then. Yeah, very good example. Believe in what you're doing, be strong in what you're doing, you know, and don't be intimidated or don't let nobody disrespect you, you know. Always keep your self-respect. Could you be loved and be loved? Could you be loved and be loved? Don't let them fool ya. Hey. Oh no, oh no. Or even try and rule ya. Hey. Oh no, oh no. We've got a mind of our own. So go to hell if what you're thinking is not right. Hey. Love would never leave us alone. You're in the darkness where you must come out to light. Hey. Could you be loved? Right now, could you be loved? Right now, and be loved. Hey. Road of life is rocky, and you may stumble too. While you point the finger, someone else is judging you. Hey. Could you be love? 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 Don't let them change you. Oh no. Or even try and rule you. Hey. Oh no. Oh no. Get up, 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 get up. We'll get up, we'll get up now. We'll get up, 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 get up. We'll get up, we'll get up, we'll get up now. We'll get up now. Walk away. Could you be loved right now and be loved? Hey. Could you be loved right now and be loved? Well, you never miss the water until the well runs dry. No matter how you treat me, and we'll never be satisfied. Could you be love? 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 Hey, you never miss the water until the well runs dry. No matter how you treat me, and we'll never be satisfied. Could you be love? Could you be love? Could you be love? Could you be love?
Now you will see us coming to you from all direction. We're a permanent screw in a resentment. Your sisters in the 80s was no tension. This is the 90s, so your mom makes me now. Oh, don't cause smile up every if you know you do it wrong. And your mother and your father, so your days will be long. New time and age and new generation. Rock a muffin up on your verse. Yo, we rough and rugged. Some old rough and rock a muffin, yo. Rough and rugged. But the ball to the witty rock a bad and wicked, yo. Rough and rugged. Rough and rock a muffin. Rough and rugged. Come, mix with little mixing. Me all a catching, just to be bad and wicked. Can't be the try, so you know that's stupid. This is the devil, this is we don't deal with. This is kind of massive and the world solid. Here every day ounce is strength and knowledge. Taking a rock a muffin for your food, don't school. umwe mu bakoranye na Bob Marley bwa mbere mu bihugu by'Uburayi ndetse akaza no kwisinyisha kontra mu nzira ya muzika biciye ku bandi bacuti ba Bob Marley bamutanze kugeza Burayi yo ngiyo ngo yarebye concert ya Bob Marley bwa mbere mu nzu yarimo abantu hafi 200 ariko twakwita nka kabani mbega akazu gato gahuramo abantu bake nyine ariko bo bari bagiyemo ari abantu bajya mu 200 ngo yari inzu tabereye gukorerwamo muzika cyangwa se igitaramo we ngo ari umuzungu umwe mu birabure buzuye muri icyo gitaramo uwo muzungu rero amaze kukurikirana igitaramo cya Bob Marley bwa mbere aho ngaho muri Jamaica i Kingston yaramucanze aravuga ati ntabwo byumvikana ko umwirabure wibereye ahantu nk'ahangaha hatazwi ashobora gukora muzika imeze itya yarayikurikiye kuva bwa mbere mateka no mu bazungu ntabwo ari bwabone umuntu ukora muzika niyo ngiyo yarabaze kureba muri ako kazu gato cyane yise kabane karimo abantu barenga 200 nta mwuka nta guhumeka ariko abantu bacucumanye begeranye cyane bagira mu 200 ari we muzungu wenyine urimo biramucanga rero bwakeye mu gitondo amusinyisha kontra noneho ubuzima bwa Bob Marley burahinduka atangira noneho gushaka uburyo gura ibyuma byiza bya muzika kugira ngo azashobore gufasha rwa rubyiruko rwa Kingston. Reka mbature indirimbo ya Bob Marley One Love.
Nelson Patrick inshuti ya Bob Marley yemeza ko iyo abakiriho yari kuzaba umuntu ukomeye kuko ubwe mu gihe yaragezemo yari umuyoboro umurikira isi yose ku bijyanye n'ibitekerezo byiza ku bijyanye no gutanga ubutumwa. Nelson akomeza avuga ko ngo yabonaga Bob Marley ari nk'Imana ikontorora ibitekerezo bya buri muntu wese. Abazi Bob Marley bemeza ko yari afite abana benshi kandi kuri buri mugore, gusa ngo yari akunzwe cyane ari na muto, ari umusore mwiza kandi agwa neza. Ngo ku burasta bwe ntawamuvuye ngo buri mugore wese yaramwifuzaga kuko imbona yababwiye ngo ari mwiza, ari umusore mwiza ugwa neza ugira amagambo meza, mbega bamwe mu bamuzi niko babivuga. Bob yaramaze rero no kumenyekana mu rwego rwa politike ku buryo bamusabaga gukora konseri z'ubuntu, mbega ibitaramo by'ubuntu akazitanga nta kibazo, ariko amashyaka amwe atavuga rumwe muri Jamaica atangira kumushakisha kugeza ubwo yaje guterwa iwe mu rugo. Yari kumwe rero n'umudamu we Rita Marley, manager we Don Taylor n'abandi batandukanye, ariko noneho uwo manager we aza gusa nkamukingira baramurasa cyane ndetse we yaje no gupfa. Bob Marley baza kumurasa mu gatuza ndetse na Rita Marley nawe baramurasa, ariko bo ntacyo bashoboye kuba. Icyo gihe rero icyo gitero cyamuteye ngo ari mu myiteguro y'amatora y'umukuru w'igihugu, ngo buri shyaka ngo ryaramwifuzaga buri wese amwikuririraho, ariko we akababwira ko ari ku ruhande rw'Imana nta politike arimo. Ibyo ngo ntihari kubizana rero ngo muri politike, bashaka kugira ngo ibyo babikoze kugira ngo bamutere ubwoba, bifuza ko yagira uruhande by'ubuza rumwe abogamiraho. We avuga ko intambara idakemura ibibazo, ko yifuza ko isi yose ihinduka utarebye agace akangaka cyangwa se akariya. Bob Marley yigeze kubazwa ko hari abarasta bitwa nabi ndetse bamwe bagira ibikoresho byo gucuruza ibiyobyabwenge mu bihugu bya za Burayi na hehe. Bob Marley yaje kubasubiza ko ngo buriya buri muntu wese agira uko ateye. Abarasta ku giti cyabo ntabwo bazi gufata imbunda, ntibashobora ngo ntabwo bakunda intambara. Niba umurasa azwi nabi ku giti cye akamenyekana nabi, icyambere mugomba kubanza kureba no kumenya uwo nguwo umureba nabi ninde. Uwo nguwo umureba nabi yenda siwe urimo kumujija ko ari umuntu mubi. Ese uwo murasta we si umuntu? Mbega igereza kuvuga ko ubundi ijambo Rastafarisme ngo ari ijambo ry'ubuziranenge, ijambo rigaragaza ko uri intumwa ry'ubutumwa bwiza, ubutumwa bw'ukuri. Utagomba kwinjira mu bintu by'intambara, utagomba gufata imbunda, mbega ugomba gutwara ubutumwa bw'amahoro, ubutumwa bwubaka. Rero niba ari abarasta bitwaye gutyo, aravuga ati ntabwo ndi mu mitima yabo, ariko ntekereza ko babaye nk'ibikoresho atari bo babyikoresheje. Bob Marley yakundaga cyane gufata ibyatsi by'iwabo biri mu bwoko bw'urumogi, ku buryo kuri we ngo n'abaturage babo bumvaga nta kibazo kirimo ngo gishobora kwangiza ngo ubuzima bwabo. Twabyita rero ko ari nk'urumogi kuko kuri bo babifataga ko ari nk'agatabi gasanzwe, ariko mu by'ukuri ngo byari ibyatsi bahinga iwabo, ngumva ko nta kibazo na kimwe giteye, nk'uko wafata ibyatsi ukabirya. Kuri bo ngumvaga ngo ari ibyatsi rero ngo bifite akamaro mu buzima bwabo, bituma bumva ubwonko bwabo bukora neza, bumva bishimye, bumva ngo ibitekerezo byabo biza neza. Mbega ari nk'umuco rero ko abantu bo muri Jamaica, abarasta bose, abaturage bo muri Jamaica bagombaga kunywa iryo tabi, byari ngo kuri bo bumva ko ari ibintu bisanzwe. Nyamara ubuzima bwe bwagendaga bukendera buhoro buhoro, gusa ubutumwa bwe bwarakomeje bwuzura isi ku buryo n'ibikomerezwa mu bihugu by'Uburayi na Amerika, ndetse n'abantu bitwa ngo n'abami mu bihugu runaka wabonaga bakunze muzika ye, bayibyina nkaho wagira ngo nibo bayihimbye. Twaba nko mu bihugu bya Amerika, mu bihugu by'Ubwongereza, aho hose Rastafarisme yari yarabinjiye ku buryo yagurishije amamiliyoni n'amamiliyoni y'amadisike y'indirimbo ze. Bob Marley yaje kumenya ko arwaye kanseri yo mu mutwe. Nyuma hamariye kubimenya, yatangiye kwitegura urupfu rwe, ashaka gusiga ku murongo gahunda yari yatangije zo gufasha urubyiruko n'abandi bose bari bafite ibibazo mu gihugu cye, atanga ubutumwa bwiza bw'amahoro kuri Afurika yose. Ubwo harimo umushinga yise The Hunger Project wagombaga gukomeza gukora ibyo yari yaratangije. Yagombaga gusiga kandi na studio ye irangiye ya muzika kugira ngo izakomeze gufasha urubyiruko. Iyo yari studio yise Survivor, izakomeza gufasha groupe ye n'urundi rubyiruko. Ikinyamakuru yise Tough Gang, cya kinyamakuru cyane gikomeye cyanakuzwe cyane mu gihugu cya Jamaica, asigira uburenganzira bw'indirimbo ze wa mushinga uzakomeza gufasha abana bo muri ghetto, asigira testament cyangwa se umurage Afurika yose. Mu kwezi kwa 9 mu 1980 Bob arushaho kuremba, ariko ntimubuze gucuranga.
yaje gukora igitaramo cye cya nyuma imbere y'imbaga y'abantu barenga 20,000 i Madison Square muri New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma yifuje gukora ikindi gitaramo aho bita Pittsburgh ariko biranga ajyanwa mu bitaro by'uwitwa Dr. Joseph. And there's a natural mystic blowing through the air. Yeah! There's a natural mystic blowing through the air. If you listen carefully now, you will hear. This could be the first trumpet, might as well be the last. Many more will have to suffer, many more will have to die. Don't ask me why. You see, things are not the way they used to be. I won't tell no lie. One and all got to face reality. Though I try to find the answer to all the questions they ask, yes, I know it's impossible to go living through my past and keep us down. There's a natural mystic blowing through the air. I won't tell no lie, 'cause if you listen carefully now, you will hear. There's a natural mystic blowing through the air. Such a natural mystic blowing through the air. Hey, there's a natural mystic blowing through the air. Such a natural mystic blowing through the air. Though I try to find the answer to all the questions they ask, yes, I know it's impossible to go living through the past and keep us down. There's a natural mystic blowing through the air. I won't tell no lie, 'cause if you listen carefully now, you will hear. Hey, there's a natural mystic blowing through the air. Bob Marley rero tariki ya 11 nko ndangije kubibabwira z'ukwezi kwa 5 1981 Bob Marley abarapfuye apfira mu gihugu cya Amerika mu mujyi wa Miami. Noneho nkuko abyifuzaga
ko agomba kurangiza iminsi ya nyuma muri Jamaica ntabwo byamushobokeye, yahise apfa igihe kitaragera, ariko yaragerageje kwitegura mu buryo bwose bushoboka. Nuko rero Bob Marley bamujyanye iwabo muri Jamaica, ariko yakirwa n'abantu benshi mu ngiro benshi, ibihugu byinshi, abantu bari baturutse mu bihugu byinshi bitandukanye, Jamaica ubwayo, Ethiopia n'ibindi bihugu byegereye aho ngaho byose byaje kwakira umurambo wa Bob Marley. Noneho no kugira ngo bamusezereho byabaye ikibazo gikomeye, kuko abantu babaye benshi kugeza aho polisi yaje gutera bya byuka bihumanya bita lacrimogene abantu kugira ngo bashobore kugabanuka, ariko ntibyashobotse. Bob Marley rero yaje gushyingurwa i Kingston, ashyingurwa iwabo kavukire. Bob Marley ashyingurwa n'abantu benshi cyane, ashyingurwa n'abayobozi b'igihugu. Tariki ya 20 z'ukwezi kwa gatanu rero habaye muri Jamaica habaye icyunamo cy'igihugu gikomeye cyane. Icyunamo ubuyobozi bw'igihugu baje gusaba ko hagomba kubaho ikihangano cyangwa se statue ivuga igaragaza ifoto ya Bob Marley, igaragaza ubuzima bwe kugira ngo atazibagirana muri icyo gihugu ndetse n'amateka y'isi yose. Nta gihugu na kimwe atacuranzemo, iyo cyose yagiragamo cyose bamukomeraga amashyi, bamukorera ibintu bitangaza, bafata umuntu ntabwo asanzwe. Ariko Bob Marley nyine aragenda, ariko kugeza nyuma y'imyaka 31 Bob Marley arakiruka nkaho wagira ngo yapfuye ejo bundi. Muzika ye iracyafasha abantu benshi, kugira ngo bagire uburyo bahinduka mu buzima bwabo. Tukaba tubashimiye rero, ni ikiganiro magezwagaho nanjye Umutoni Hadia, bura naho ubutaha mu kiri kiganiro Rukana TV1. Bye bye. Yeah, we can make it work. We Jamaican can make it work every time. So we better get up, stand up for your rights. Or someone would say we're coming in from the cold. Or another one would say sun is shining and the weather is sweet. And someone would say, is this love? And everyone would say everything. Let's move it.
never give up the fight. And never give up the fight. We're sick and tired of the hissing, schism. Dying to go to heaven in a hissing, schism. We know and we understand. Almighty God is a living man. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. And now you see the light. You stand up for your right. Say, whoa, conscious time now, and people must come together with unity. And you know what? Yes, everybody and everyone have the answer. Everyone have the answer. You don't fool yourself. Everyone have the answer. Everyone knows what can bring this unity. People don't let them use or no. No woman no cry. No woman. No man no cry. I say no woman no cry. No woman. No woman no cry. I say I remember when we used to sit in the government yard in Trenchtown, observing the hypocrites as they would mingle with the good people we meet. Good friends we have, oh good friends we've lost along the way. Hey, say, in this great future which is life, you can't forget your past. So dry your tears, I say, and then no woman no cry. No woman, no woman no cry. Woman no cry. No. Please don't shed no tear. No woman. No woman no cry. I say, I remember when we used to sit in the government yard in Trenchtown, and then Georgie
would make the firelight as it was logwood burning through the night. Then we would cook cornmeal porridge, well, a minute of which I'll share with you. See, my feet here is my only carriage. So I've got to push on through. But while I'm gone, everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright. Well, everything is gonna be alright, child. Everything is gonna be alright. Well, everything is gonna be alright, child. Everything is gonna be alright.
to get my